urakaza neza hano kwa DJ Mutwe. Turanguza sharijeri za matelefone amoko yose, turanguza kandi tukagurisha za flash disk za originale, yaba iza gigabyte enye, iza gigabyte 8, gigabyte 16, gigabyte 32 n'izindi, kandi ku giciro mutasanga handi. Tubafitiye telekomande amoko yose, yaba iza televizio, iza dekoderi ndetse na regiteur. Hano muhasanga za banana. Ibi byose kandi hano kwa DJ Mutwe tubigurisha kuri detaye, tukanabiranguza kandi ku giciro cyiza cyane. Nanone turabamenyesha ko hano dukora kashe amoko yose, dukora ibyapa ubwoko bwose, yaba za bana, za pulapu, za stickers, ibyapa byaka, ibyapa by'ibyuma, twandika no ku myenda kandi neza cyane ku giciro kibereye buri wese. Ibi n'ibindi byinshi byose muze hano kwa DJ Mutwe. Ni karibu.